Thank you.
Yes, nkuko mukurikiranye YouTube channel yacu hano wa TV aha ni kuri Sikoro cyangwa se mu Nzove aharimo kubera imyitozo ya Rayon Sports kuri wa kane aho abafana benshi baje kwitabira imyitozo ya Rayon Sports aho baje kwakira Joakim Ojera ndetse na Charles Bbaale nkuko mugenda mu bikurikirana rero kuri tuno tuntu twa descrackage cyangwa se tutuntu tw'imyitozo duto cyane no tuntu ubona ko turimo gufasha abakinnyi kugira ngo babashe kugenda niba bareba ku mitwe nkuko mubibona rero uyu nguyu nimero 20 urabizi ko ati yes rero nkuko narimo genda bibasobanura neza cyane aba nabakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports aho squad yose isho yuzuye abakinnyi bose basenyiye ikipe ya Rayon Sports bakaba bose bakoze imyitozo kuri uyu wa kane cyangwa se kuri uyu tariki ya 27. Yose nkuko mu rero murimo kugenda mu yukurikirana Joakim Ojera ya joininze abandi nyuma yo kuva muri Uganda uyu munsi muri kano kanya yabashije kuba yagera hano muri iyi myitozo. Yese abafana benshi rero baje kuba kwakira uyu Joakim Ojera ndetse na Charles Bbaale abakinnyi ubona ko rwose bagize ubwitange kuva mu gihugu cya Uganda ariko bakagera mu Rwanda nyuma y'amasaha nk'abiri barangiza bagahita baza mu myitozo urabona ko na abantu bo gushimirwa cyane cyangwa se na abantu bo kuvuga ati kudeshapo kuri mwebwe kuba muvuye Uganda mugahita muza mugahita mujya mu kibuga mukamurimo gukora n'abandi ni ibintu bikomeye cyane. Yose nkuko rero nagira ngo ngende mbaciramo muri make ngende mbereka abakinnyi uburyo n'amazina yabo harimo abatabazi harimo ababazi abakinnyi bagiye batandukanye abakinnyi bashyashya abakinnyi bagiye batandukanye tugomba kuba twabashobanurira uyu nguyu nimero 15 nkuko mureba urimo kugenda hereza abandi bakinnyi bamwita Aimable Nsabimana umwana 15 asimburanwe na Rwatubyaye Buduru uyu nguyu bahereje bamwita Arsene Iragwa Arsene ndetse n'uwo bita Pascal cyangwa se tukunda kwita Petit Messi no ruhande rw'uyu musore rero narimbanje guheraho rero havuyeho nimero 8 nkuko bagenaga muyoreba uyu nguyu ni Charles Bbaale nimero 9 nkuko mubibona arimo guhereza noza uyu nguyu Serumogware ndetse n'uri yabita Didier ndetse n'uwita Eric Mbirizi uwo ngo murimo muragenda mureba neza cyane tugiyezemo hagati rero uyu nimero 17 bamwita Ndekwe Felix arimo kugenda hereza uwo bita Musayisenu ndetse na Joakim Ojera ndetse na nimero 18 nimero 18 niwo bita Jonathan Efunga Efaso murimo muragenda muribera neza cyane kuri iyi myitozo yese tugezemo hagati nanone hano kuri nimero 3 bamwita Bugingo Hakim waturutse muri Gasogi United urabona uwo nguwo ni Rudasingwa Prince nimero 27 ahereza Bugingo Hakim ndetse uwo nguwo ahereje nimero 8 bamwita Aruna Majariwa Aruna Musa Majariwa ndetse n'uri aho hirya bita Nobita Didier. Yes. Ku ruhande rero rw'ibujyo ku ruhande rwo hijya uyu nimero 5 Nobita Eric Ngendahimana ari kumwe na Nobita Mitima Isaac ndetse n'uwo bita nimero 20 ninde ko namureba neza. Okay. Bamwita Mucho Didier Junior ndetse n'uwo bita nimero 29 bamwita Iraguha Haji. Yes, aba rero ni bamwe mu bakinnyi barimo hano mu kibuga ikindi hijya hakujya kuri bench hari Dr. Mugemana umuganga wa Resport ndetse mu bita Youssef Rugby ndetse na driver cyangwa se umuntu utwara ikipe. Yes, tugerageje rero kubacira muri makeya ikipe mubonye kano kanya ubundi mu kanya gato cyane ibindi birakurikira turaza kuba twabagezaho imyitozo. Ngibyo rero abafana ni benshi cyane harimo nabaje kuba bagurisha imyenda hano mu Nzove. Mu Nzove rwose imyenda irimo iragenda yagurishirizwa abafana ni benshi cyane nk'uko murimo kugenda mubibona no hakurya bamwe batinya izuba abandi bagiye kugenda bashaka uburyo bagenda bitsimba izuba kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Yes, reka rero mu kanya indi video turaza kongera kubakorera ni video ijyanye n'imyitozo uko igiye kuba yakorwa yewe reka dusubire mu kanya gato cyane.